mpagaze ku munani wa Gisenyi ngo urazure bizogera neza nyine zatereka rije manduru impuru zivuga barwaga guhunga iri mu nziza twibanira na rutayoberana sha ziri mu mihi atawe ndagukunda atawe yewe urankunda reka bakujyane bafite icyo bandusha yakoreye ifaranga aba barakimaze sha reka sha ni we nurayo ndatigara n'umunsi urakoze